Reka nongere mbifurize kugira ibihe byiza n'inshuti bakunze babaho neza TV. Ni wa mwanya w'ubuzima, ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kubaho neza, ni wa mwanya nifuriza buri muntu wese kurama no kuramba, ni wa mwanya nifuriza gutera imbere muri byose. Nubisanzwe muri kumwe nanjye mujyana mu buzima, bahaye ikaze aho muri mu mpande z'igihugu, abari hano mu mujyi wa Kigali, abari mu ntara, abari mu bihugu duhana imbibi, abari rwota masimbi, wowe aho uherereye hose ubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda, ubasha gufata abatumva Ikinyarwanda ukabasobanurira ibyo twavuze kugira ngo nabo babashe kubaho neza, n'iby'agaciro n'ingenzi. Mwebwe mwese mwamaze gukanda kuri subscribe, nawe ugiye kubikora aka kanya kubera ko ari ubwa mbere udukurikiranye, muri ab'agaciro mwese ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu nyungurabwenge y'uyu munsi. Ni ukuvuga ngo ubundi tuba tujya inama twungurana ubwenge kugira ngo amagara yacu adaseseka. Ni ukuvuga ngo amagara kugira ngo yarinde guseseka ni uko hari iby'ingenzi uba ugomba kuzi. Buriya nta muntu umenya ibintu byose, niyo mpamvu haba hari abantu bazi ibintu bitandukanye kugira ngo babandi bafite ibyo bazi babisangize abandi nabo bagende bamera neza. Ni ukuvuga ngo rero bitewe n'aho wavukiye, bitewe n'aho wize, bitewe n'ubuzima wabayemo, ibyo byose bituma abantu tugenda tugira ubudasa. Ni ukuvuga ngo rero ibyo ni byo bituma abantu bitwa abantu badahuje ibitekerezo, abantu badahuje ubumenyi, abantu batanganya ubumenyi. Niyo mpamvu hari abahanga, hakaba abahanga cyane, hakaba n'abaswa. Ni ukuvuga ngo rero buri muntu wese mu cyiciro cye, nk'uko bavuga ngo utazi ubwenge ashima ubwe, ni ukuvuga ngo buri muntu wese mu cyiciro cye hari ibyo aba akwiye kumenya, hari ibintu by'ingenzi aba akwiye kumenya ku mubiri we cyangwa mu buzima bwa buri munsi. Ni ukuvuga ngo hari ibintu tuba twarasanze ku isi, hari ibintu tuba twaragiye dusanga ku isi ariko tutazi inkomoko yabyo. Iyo mpamvu rero uyu munsi ngiye kukubwira kirazira. Kirazira ni ukuvuga ngo hari ibintu bizira mu muco nyarwanda. Ni ukuvuga ngo uretse no mu muco nyarwanda, ku isi abantu, buriya abantu ikintu abantu muba mutazi, abantu twese ku isi dukomoka ku muntu umwe. Niyo mpamvu rero bavuga ngo igisanira cya kangahe, ku bantu bafitanye isano bareba igisekuru runaka kugira ngo icyo gisekuru umenye ngo uri mu gisanira cya kangahe. Rero nk'uko abantu twese tuvinda imwe, nk'uko abantu twese turi bamwe, nta muntu rero agakwiyeguye mu kirundi, nta muntu wagakwiye gukorera undi ibyamfura mbi. Niyo mpamvu rero uyu munsi ngiye kukubwira kirazira, ibintu bizira bikaziririzwa uba ugomba kumenya kandi by'ingenzi. Kubera ko hari abana bahura n'ibibazo, hari abana bisanga mu muhanda, hari abana banywa itabi n'inzoga, hari abana banywa kore. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu byose biba bifite aho byaturutse, ibyo bintu byose biba byaraturutse ku bo bakomokaho. Rero bitewe n'uko hari ibintu byinshi abakurambere bacu bagiye bakora aho ngaho dukomoka, ugasanga hari abantu baterekeraga, ugasanga hari abantu babandwaga, hari abantu baba baraciririye ibintu by'imyuka mibi, abantu baba bafite amahembe, abantu baba bafite ibitega, abafite amajyini na za nyabingi. Ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu byose abo basaza bari baraciririye, ariko ugasanga generasiyo y'ubu, ugasanga urubyiruko rw'ubu nta kintu ruzi, ntabwo rufite amakuru y'ibyabaga iwabo. Hari n'abagize ibyago bakitaba Imana bataganiriye, hari n'ibibazo byabaye mu Rwanda, abantu bakicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ariko ugasanga abo babyeyi
bagiye uri umwana uru ruhinja uri mutoya utazi ibyo bakoraga utazi niba baragutanzeho igitambo utazi niba barakumurikiye abakurambere ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu byose rero iyo ubonye ibintu biri kukubaho uba ugomba gutekereza ukibaza si njyewe nzira iki byagenze gute niyo mpamvu rero ngenda nkushakira ibyagufasha kugira ngo niba uri umuntu wahuye n'ibibazo runaka ubashe kwivana muri ibyo bibazo by'ingutu nawe witeze imbere umererwe neza ubeho neza tudatinze rero nagira ngo nkubwire uko wabigenza mu gihe ufite ikibazo cya za karande z'iwanyu mu gihe ufite ibikubaho utazi ibyo ari byo ni ukuvuga ngo uyu muti uvana ikintu cyose cyitwa uburozi mu mubiri w'umuntu ni ukuvuga ngo bwaba ari uburozi busanzwe bwa bundi bw'umubiri wikora bitewe n'ubwoko bw'amaraso y'umuntu hari igihe ushobora gufungura ibintu bidahuye n'amaraso yawe bikagenda bikaba uburozi mu mubiri hari n'igihe ushobora kuba ufite umuntu ukuroga akaguha ubutamikano hari n'igihe ushobora kuba ufite umuntu ukuroga akaguhuhera akakoherereza hari n'igihe baguteza ihembe cyangwa igini hari n'igihe baba barakumurikiye abo bakurambere bisaba ko baterekera waba nta kintu uheruka kubaha bakakuniga kandi wowe utazi ngo byagenze gute ni ukuvuga ngo rero hari ibintu bishobora kukubaho bitewe n'iki bitewe n'ibyo abakurambere bitewe n'ibyo abasokokuru bawe bakoraga ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu ubonye ufite ibimenyetso bidasanzwe ubonye ibikubaho bidasanzwe uba ugomba guhita ukoresha uyu muti ufata amavuta ya coconut oil iyi coconut oil ukanywa ikiyiko kimwe mu gitondo ukanywa n'ikindi kiyiko nimugoroba ni ukuvuga ngo niba ari uburozi wari ufite mu mubiri nko kuri ba bantu bakunda kugira kuvura kw'amaraso cyangwa kugira umuvuduko uri hasi ugenda gake kuvuga ngo rero ibyo bintu byose bituma amaraso atagenda neza adatembera neza ibyo bintu byose by'imyanda biri mu mubiri ni ukuvuga ngo aya mavuta aragufasha gusohora iyo myanda yose yo mu mubiri aya mavuta aragufasha kwirukana ibyo bintu byose bibi ibyo bintu byose bagiye bakwaturiraho ibyo bintu byose aya mavuta abasha kubivana mu mubiri wawe ukongera ukamera neza ni ukuvuga ngo rero niba uri umwe mu bantu bahuye n'ibi bibazo uri umwe mu bantu bafite ibibazo by'ihungabana cyangwa kudatekereza neza cyangwa kuribwa umutwe udakira cyangwa kudasinzira hari abantu badasinzira bashobora kumara n'icyumweru akanuye gusinzira byaranze kuvuga ngo rero icyo gihe umubiri uba ufite ikibazo aya mavuta ya coconut oil aragufasha kugira ngo ubuzima bwongere bugende neza murakoze cyane ari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima Pajojo ndabakunda cyane Imana ikomeze ibarinde ndakwibutsa gukanda kuri subscribe cyangwa sabone ndakwibutsa gukanda kuri onzogera notification cyangwa notification kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyiza tuba turi kugutegurira mu buzima bwa buri munsi ikindi nakwibutsa nuko hari amarushanwa ya Kigali Cup Competition aya ni amarushanwa azajya ahuza abakundana ni ukuvuga ngo abakundana niba ari umusore n'inkumi bakundana niba mwifuza kurushinga niba ari umugore n'umugabo niba mwarumvisha inama zo kuri baho neza ubuzima bugahinduka abo bose
bazagenda bahabwa ibihembo bazagenda bahabwa ibikombe bitewe n'iki bitewe n'uko babashije gukurikiza inama z'abaho neza niba mwari mubanye nabi uyu munsi mukamubanye neza mubikesha baho neza icyo gihe uzabona igihembo kandi kizagushimisha tangira wiyandikishe rero niba ushaka kwiyandikisha cyangwa kwinjira mu irushanwa amagara 0 7 1 16 93 23 27 hanyuma ukurikize amabwiriza y'irushanwa uhite uyabona namwe abari hanze y'u Rwanda mwakoresha iyo nimero iri kuri WhatsApp hanyuma ushobora kohereza ka video werekana ko warubanye n'umukunzi wawe imbere kongera ukerekana uko mubanye ubu ngubu ibyo nibyo bizatuma nawe ubasha kwinjira mu irushanwa aho waba uherereye hose ku isi hanyuma ako ka video kakohereza kuri WhatsApp murakoze cyane Imana ibarinde naho ubutaha